hanyuma hari ubundi butumwa bwa chat mfite hano no butumwa bwakwiriye ahantu hose bugaragaza yuko usa naho waruzi ikintu kizaba ngo buhano na raw printinze bigaragaza yuko ngo mu minsi kwa gatanu finali zaba dima samedi wewe waruzi kuzaba misi iyo chat wagiranye n'umuntu witwa Lil Pac urayizi Lil Pac Simmons Lil Pac Simmons chat sinyizi even okay narabibonye icya mbere cyo uyu muntu ino foto nafiteho ni yo kwa gatandatu iyi chat biragaragara yuko ari ya mbere so sinzi how to relate this ushaka gusanga warakoze screenshot wararangije gushyiramo ifoto iyi foto sinari nanayishyiraho haracyariho ifoto nagiye muri bootcamp rero it doesn't make sense okay hari n'abavuga yuko ngo washaka kuba muri Miss Rwanda haba utuntu twudukata wenda ngo umuntu akaba yakora hirya no hino akaba yagira amajwi cyangwa se akagira ikamba runaka abona bitanyuze muri ziranzira twebwe tubona kuri screen reka mbabwire utaragera hariya ahantu ntabwo ubimenya kuko nta katazibamo honestly dusobanurire kabisa ku buryo ubu hari n'abantu benda kukubaza kuri ibi ngibi nta kibazo rwose kata sinzi n'impamvu abantu bavuga ngo bamukata kuko this year byanagaragaye ko nta katabazanamo kuko nta nubwo bari bazi ngo muri bari batanu hazatahandi ubwo se umuntu yinjiye afite ubwo buryo wenda izo kataze agataha ntabwo biri possible ntabwo bishoboka umukobwa umwe ya savingwaga n'abakobwa bagenzi be ubwo urumva yuko izo kata zibaye zinahari wenda with the organization umukobwa umwe uwo mukobwa agasigara ntago babizeye yuko azaba saved ariko tukiri kuri ibyo biriya bya eviction cyiza Vanessa yasezerewe ku wa gatatu hanyuma ku wa kane bamukroninga Miss Congeniality iriya kandi n'ubundi nimwe mwamusevinze ari mwe mwamusezereye biriya byo bisobanura gute icya mbere ntago kuba baratoragamo umukobwa usigara abakobwa bagenzi be turi abantu ibyo aribyo byose harimo abasevinze undi kuko babonaga yuko Vanessa ari threat ibyo ari threat ni ukuvuga ashobora kubanga mama ashobora kuba hari icyo yababangamiraho ntabwo mvuze yuko ariko byagenze ariko nkanjye nk'umuntu ndabitekereza ko umukobwa yabonaga umuntu ari threat ibyo aribyo byose byiza no kumukura mu nzira kugira ngo wowe ukomeze